Jamai. Aba, ya mukonzi. Iyi mpanuka se none. Batandukanye. Izi ngo ziki giye byo ndabona byarananiranye. Ya. Ako soya. Papa. Ha gicho cyaye kirashya. Mugore wanjye gisabo ngira mu nzu hano nzanira inkweto uze hano ngire n'icyo mwibariza tebuka ndihuta Papa nubwo nande bangange mfite ikibazo. Ikiyesha. Icyo kibazo ufite. Ni gute dodo ngiyamba mubwira ngo afashe imirimo akabyanga. Ndamgatoza amasana akabyanga. Ndamgwa ngo zibyo. Ndamgwa ngo nakora pa akabyanga. Ubuse ngiye papa ngiye muzanye mubona kare ngiye muzanya mwicisha imirimo ngiye nyine muri uru rugo. Nikosha. Mushiki wawe. Ramuhori, utamufashe me. Chichi. None byambwiye ntabyo wumvise. Uko kazi soko se ndruga kosije. None munshize muri mpangara nguhangara. Ntago uzi ibyo ari kuvuga. Bari ngo muri gukina saiha. Ndamufasha pe, ndamufasha ubwo ni njya vunisha. Kose wogeje byo mu cyawakura. Natetse. Umva rero. Nihangane mufashanye mu gihe ntarabona umukozi naho ntago byavamo ndagukubita ndakumufashe mufashe ariko madamu ubaze unjubonye inkweto ndi mbwa yiwanyu kuburyo unsuzugura kakageni nta soni gusa yego uravuga na ni soni Wundi umugabo mu rugo uri gicyano uri umwana uri gicye. Nge ndo umugabo nitwa bya danje. Na bugabo bwawe. Ubu nakabaye nicwa n'inzara uranga wicaye regura turamye nani isoni. Umfasha. Fasha mwene nyuko. Naza kongera kumva mbira ngo wanze kumufasha. Ubu ngiye ku ifamu kureba ngo kiroko yabyaye. Taza kongera kumva izo nduru. Ndagi. Ndaye ndakwishyuye amahama. Urataka inzara. Ubuye suko yamaze 40 atajya. Umurusha umugabo kandi nange ndu umugabo. Ejo nzabona akazi. Umva ne ibyo byose wiyigize. Yewe bambana nabugabo bwawe yego utimaje ngamugore wanje umugore wanje ibyo nibyo tuzahora mose ariko humura erega sheri wanje ndagukunda burano kutabise akazi nakabonye wewe byo kuvanga urashaka kurya ngiki nginzara byose birakemuka kandi abizi neza mubagaba imana yarimye neza bwa mbere ndimo nzagusubiza kwa mama wawe ugaragara nkwanwe incyushyu ngabitsa amabyiza erega buri yashiri Na kintu twapfa tuzapfusa ngukunda nk'inkima. Njewe akazi ndagafite.
namahoro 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 kombo na none we wateruye gare n'imihoro none uravoraje he ewa nakazi rwose twatoka mere nabe nkunda baisa kwa naga tuwe kibaronzaniye ngo ndakarya nzayimira bago umuntu birirwa uvuga ngo urankunda narukuno rwaye mbonye niko amakuru ya dative dative ararongo cyamaye dative baramurongoye baramurongoye rwose eba badata we ziko nakoraga ngira ngo nzagenda muzane murongoye none baramurongoye baramurongoye rwose urabeho urabeho yego uravuga na nisoni subwo kwirwa amagara gisabo gisabo inza yimirambagamara ngo gisabo ndagukunda mbega hawe ushakwa n'umugabo nawe ni nko kubaho gutya pe ubu mwana wacu yaragiye ni wambaza ngari hehe eh nakunanire taje mutware n'ubundi ntago yari uwawe kubera wowe wirirwa wicaye uyeretse akagurukande ahubwo nyabiza ngo gisabo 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 ngo nabwo ufite koko ubu ngubu none uko namba tujye no mukazi ni imishire zaraboze kandi bagabo bafite ubukweto bugaragara kandi wirirwa wataka inzoga umwangwa ni inkani kangwa ni imanura je rero iryo sogise rero ukuntu iri imbere he baba we abagabo baragwira ndebera nkubwo ndamaze egezayo nini no kunuka ndamaze maze umugabo se ko yitabaza icyo afite ngaho ubwo uri kwitabaza uwo muntu ariko nzakira ubu ndiho kira turebe ubu ndiho ku bwande se kandi ukirwa uvuga ngo ni inzungu ngo ni icinwa iyi bayita metisi metisi iyi ni inyarwanda ego rwose ariko ndahumura muri iki se humura ariko ibintu biriho biri se wambaye ibintu bimeze gutyo ngo ibintu biriho nacyo nakwima dore buriya niko ndeshye aha yewe narumi mbo ubwo rero ngiye mu kazi ngiye muri wenda mfite vuga ugenda nyine humura ibintu ndaza mbizanye urabizi ndagukunda kibebe wanje ega bira ndagukunda na ndakabura inka kuva kera nyine na mutoya natojwe kukwitaho ndabibona umuntu nkunze muhi ibyanjye byose kuko se naburara nkabwirira humura ngiye kuzana ibyo kurya ariko ngo wene yarasike ugenda uzana ibyo uzana mama we genda ya ndaje yego mana ndaje ndawigira ikibazo bintu biriho ndaje ndabizana amafaranga yo ndayafite nase kari nkuko gena mwicukurira wagabanya amagambo genda yewe ngagiye gushaka za amafaranga kanegeze ndebe wenda yayazana da awe narumiwe abagabo bubu niko mwiriwe gisabo kiriwe na mahoro se ko mbona wazinze umunyo habaye iki ha wahora niki wa mugabo we eh ndabanzungwemo ibyo turabe yego akusumba ngwa mutitangira ariko kabya yego wayo yoyo yoyo uraho meze neza ndumva misemba nkibuye mise nkomera rwose ubageze uza na muteri kofi ariko se niko kumbona ubira wazinze umunya byagenze yewe wahora niki wa mugabo urugumbamo mana we narumiwe ngo mfite umugabo na mugabo mfite uya rwose nangira yaranchanze mbanza atari umugabo ntaga ari umugabo pe uriya ninge mugabo ongera ungwe mu wumve aha ongera ungwe mu rwose urumva ntari gori yati aha ndi samusoni uraho urakomeye nge ndi samusoni none uri murawe njewe niko reka nkubwira akarukeza ubonetse ngakujyana iwanjye ngo njyana he iwanjye ko numva utabyumva ngwino nkujyana iwanjye inzara yarakunogonoye subwo wambo ni wawe yavuga ngo iki ikibazo ni ukuzi iwanjye ntiwawe uruha uruha noneho kamwe uko tubigenze iyi si inzu se ni inzu ye niba ari inzu sikinguye se oya wewe humura kamwereka none se hano mu nzu arimo agafuka kakawunga nakarimo kandi inzara yakunogonoye harimo ya mavuta meza na yarimo washizemo waranogonotse ikindi hari utuvuda twiza ugira ya papa igiye mama we niko harayigira oya ayaya ubu ndi kukubona nakugaburiye nuka rugusika umeze hari ikibazo wumva ufiteho uretse none nakubwira umugabo wawe nataka rumva ijwi rimwe fata nkwereke fata ukabona gafata cyangwa nguhiye banza wemere nayo ndayigufataka niyanjye se niyawe umugabo atakarimo umpamagara
Muraze. Sima ini tu susah nak guri buiinya. Maya muraze murgo soye we turajan. Sibjas. Emera emera. Rompe kuya emera. Oya we nujiri cibas fatano mire. Tujenda munt. Aha urajan muga wajah tu sanggemo. No no maya anit. Arafuga. Ijukirim. Damushirisham. Naguri kumbesh. Oya nguino. We nasmat nda yugua. Nguino. Naguri kumbesh. Ineze imbako tujani. Na cibas. Hani bishakar. Aha. Na cibas ubu. Bazo injere bo gatsi aku ndinge mu gababandi bababeshya ngo ajya byatanje nago nabasho guhaha Zongera kuvuga ngo si mama da.